Yes, abafana ba siporo, ugiye kwifuriza ibihe byiza cyane aho muri hose mu nce z'igihugu zitandukanye, aho tugiye kwinjira muri equipe ya Murera kabisa. Bimwe mu byo turaza kwibandaho turambura, tureba uko byifashe, ni umusore nimero 6 urimo yerekeza mu nzira zigana i Kigali kabisa. Uyu munsi agomba gushika ino i Nyarugenge kabisa. Birateganyijwe ko rwose mu masaha rwose ari imbere araza kuba yagera mu gihugu cy'u Rwanda. Baramwishyuye rwose umutoza wa Rayon Sport wa fitness kabisa, nawe rwose byamaze kuba byacamo. Ku munsi w'ejo araza gukoresha imyitozo itegura Rayon Sport ku munsi wo ku cyumweru kabisa, ku mukino wa Musanze. Ubwo nawe bamaze kuba babinoza, byaciyemo, byakunze rwose. Rayon Sport ikomeze kwiyubaka neza cyane, ibintu bikomeje kugenda neza ni Rayon Sport kabisa. Ndakubwira ibigendanye n'imyitozo kabisa. Fall Ngagne nawe yavuze ati: "Bimeze bite?" Uyu musore Abdoulaye Diallo kabisa ameze neza mu myitozo. Turaza kureba uko byifashe. Ni umusore rwose wakoze imyitozo, akagira gute, agatsinda ibitego 6 mu myitozo ku munsi w'ejo rwose. Fall Ngagne nawe rwose abonye icyo bita, agiye kubona icyo bita competition hagati ye n'umusore Abdoulaye Diallo kabisa. Ndaza kubwira rwose Fall Ngagne utuntu asigaye avuga n'utuntu n'utundi, avuga ati: "Bimeze bite?" Muri bagenzi be b'Abanyasenegal kabisa, barimo bavuga icyorofu kabisa, bavuga icyorofu. Ndakubwira utuntu yagiye abaganiza kuri uyu mwataka, tumwe na tumwe rwose. Ubwo reka twinjire muri Murera, tureba hamwe iby'ingenzi biri muri Rayon Sport kuri uyu wa gatatu kabisa mwiza cyane. Reka twinjire muri Rayon Sport. Nize ko mwasoje gukanda subscribe, like, mujye mutanga support mw'abantu mwe, mw'Abanyarwanda mwe, mujye mutanga support kuri iyi video, tanga support. Reka tujye muri Murera, amakuru niyo ya mbere. Wemeze bitewe uyu musore nimero 6, biteganyijwe ko yari kugera mu Rwanda ku munsi w'ejo ku wa kabiri, ariko hari utubazo yahuye natwo rwose, yari akirimo akemura utubazo kugira ngo apange urugendo neza cyane. Uyu munsi rero birateganyijwe ko mu masaha rwose y'umugoroba, abakinnyi ba Rayon Sport nagiye mbona ko bagenda baza mu masaha y'umugoroba, saa 5, saa 6. Ubwo ntabwo ndamenya isaha araza kugera mu Rwanda, ariko ku makuru mfite nuko rwose ari mu nzira zigana i Nyarugenge kabisa, yarangije gusinya, araza atangire imyitozo ku cyumweru. Sinzi nimba yakoreshwa, ariko araza gutangira imyitozo ku munsi w'ejo. Abafana ba siporo ibyo mubimenye, mumenye ko rwose ibintu bimeze neza cyane. Ubwo agiye kuza icyo bita competition hagati mu kibuga. Ntekereza ko siporo biraza no kuyifasha, biraza kuyifasha cyane, kuko Muhire Kevin urumva araza kujya akina uburyo akina neza cyane, ku buryo araza kujya akina agenda ikibuga cyose arimo asupplyinga neza cyane, biraza gufasha Rayon Sport. Igize impano uyu Munyamari, Rayon Sport igize amahirwe y'uyu Munyamari akaba afite nimero 6 cyangwa se akina nimero 6 igezweho, akina asunika ballon zijya imbere, azi gutanga amapasi transversal. Rayon Sport byayifasha cyane. Abafana ba siporo mwitegure umukinnyi mushya araza uyu munsi. Nge iyo operasiyo mba nayikurikiranye neza cyane. Ejo hari amakuru ko ashobora kuhagera, ariko nakurikiranye ndabaza, bambwira ko rwose uyu musore ari bwaze uyu munsi, ntagihindutse. Ikindi kuri Ayabonga Lebitsa, nawe rwose bemeranyije 1,500,000, bagomba kuyamwishyura, kuko baramusabye nk'abakinnyi, baramubwira bati: "Imyitozo turabona ko turi gusubira inyuma, ku giti cyacu turimo turasubira inyuma cyane rwose." Ubwo uyu mugabo nawe bemeranyije neza cyane, ubwo nawe agomba kuza gutangiza imyitozo ya fitness muri Rayon Sport, kuko right bamubwiye ko amafaranga ye nyuma y'iminsi mike baraza kuyashyira kuri konti. Gusa babyemeranyije neza cyane, ubwo araza kugira gute, gutangiza imyitozo muri Rayon Sport kabisa. Ejo ku munsi w'ejo, ejo ku munsi w'ejo ku wa kane, right, umutoza wungirije nawe aragira inama mu Rwanda, umutoza Selami nawe arahagera. Aha reka tujye mu myitozo, reka tujye mu myitozo. Ubu ngo bimeze bite? Rayon Sport ikomeje imyitozo, bareba abakinnyi batandukanye. Biteganyijwe ko ku cyumweru Abdoulaye Diallo ashobora kuzabanzamo, ariko gato. Umutoza Robertinho, abafana Siporo, mujye mubona comment mu utuntu dutandukanye. Umutoza wa Siporo arimo aragerageza système ya 3-5-2. Ubwo bivuze iki? Ni ugukinisha abataka babiri. Arimo aragerageza kwintroduza cyangwa se gushaka kuba yashira Abdoulaye Diallo na Fall Ngagne kuri nimero, bagakina ari abataka babiri. Amakipe Rayon Sport yayamara nimba muyimana. Reka mbabwize ukuri. Yes, Robertinho kabisa, iyo system amaze iminsi ari kuyikoresha, iyo system ya 3-5-2, kugira ngo arebe ko yazamura umubare w'ibitego. Fall Ngagne na Abdoulaye Diallo, ibintu bimeze neza cyane. Ntekereza ko Rayon Sport yaba imeze neza cyane. Uyu musore mu myitozo, Abdoulaye Diallo, ngo aratsinda cyane cyane, aratsinda kabisa, azi gukora move, aba ahari kabisa, ahantu hose aba ahari nyine tu, azi gukora icyo bita move kugira abona ko abapaseri cyangwa se abamupasa bamubona neza cyane. Fall Ngagne nawe aravuga ati: "Rero uko byifashe kuri uyu musore, haha, mwitonde." Avuga ati nta kibazo, aravuga ati: "Nta kibazo, ngewe ndiyizeye." Right, Fall Ngagne we yiyumva nk'umukinnyi ukomeye, urumva n'umukinnyi wahoze muri academy, we aravuga ati: "Nta kibazo, naze turebe uzagira gute, uzafatisha cyangwa se uzakora neza, azakibanzamo naribi cyangwa se dufatanye, nta kibazo." Ariko nawe avuga ko rwose ari umusore uzi gutsinda. Fall Ngagne rwose nawe avuga ati: "Ni umusore uzi gutsinda, ariko njye ndiyizeye, nta kibazo, turahangana, turaza kureba icyo bita umukinnyi ukomeye cyane." Ubwo Fall Ngagne nawe nyine baba bamucishijemo akantu, bamubwira bati: "Ugomba gukora ibirenze kurusha ibyo wakoraga. Nimba aratsinze ibitego 8, ugomba kugira gute? Gutsinda ibitego 12 byibuza muri phase retour." Ngira ngo iyo ni compétition y'abafana Siporo mwakwishimira aka kanya. Urumva Fall Ngagne nawe ubu ntabwo agiye kurya, agiye gukora ibirenze ibyo yakoraga, kuko Robertinho système arimo arashaka gukoresha, système ya 3-5-2, igihe yafailinga cyangwa se nibatsinde cyangwa se right, Rayon Sport nibone mu ibitego, yasubira kuri système yakinaga kugira ngo akomeze muri wa muryo, kuko akinye système ya 3-5-2, y'umwataka Abdoulaye Diallo nawe yabonamo umwanya agafatanya na Fall Ngagne. Ariko igihe byaba byanze, ubwo nyine byasaba ko ajya atoranyamo umukinnyi umwe muri aba babiri, hakagira ubanzamo. Ubwo ni compétition nyine hagati yabo. Ntekereza ko rwose ari ibintu byiza cyane. Burya compétition ituma abakinnyi bagira gute? Bakora ibirenze ibyo bakoraga kugira ngo abe yabasha kubanza mu kibuga. Fada Siporo kambasezeranye, babwire ngo musigarane ibi byiza cyane aho muherereye hose mu nce z'igihugu zitandukanye.